yumve wizeye Yesu ubuzi Yesu ninde yakoze iki ashobora kumpa iki tukabyemera Amen. No, no. Akaza icyizere cyawe ngiye gushyira ku kujya ku rebe. Nubwo ngo kubera ko nizeye iyi ntebe ndahita nyicara. Nubwo ngo nyicaye ku kujya kanjye, nubwo nari mpagaze, nicaye kuri iyi ntebe, ziko iyi ntebe itamusha hasi. Niyo mpamvu nicaye. Kwizera rero, hariho kumwe warangiza kumenya ibyo umenya ukabyemera warangiza kujya wemera ukabyishingikiriza ukagira gute ukabyishingikiriza haleluya yesu niba umuntu wagiye mu ndege murayizi Iraguru. Igukurano ukagenda nka saa tandatu ukakujyana ahandi hantu. Mwese muzi ndege. Iyo umuntu rero yizera aramenya, amenya indege iyo ari yo. Akemera ko ya ndege ikiguru. Ikava mu mugabane wa Afurika ukajya hehe mu mugabane wa Amerika ariko kugira ngo bavuge kuko wayizeye neza ni uko uyinjiramo ukagira gute ukayinjiramo ukayinjiramo ukicaramo bakayatsa barangiza kuyatsa igatangira ikazi kibona iriya mu kirere imbarutse waje neza uba wizeye ya ndege na pilote kandi turamubona yakubwiye ngo niza aya mashuri nayo nayo ariko warabwiwe ko indege izigira kute igihugu warangiza ukazishingikiriza
Haleluya. Amen. Iyo tuvuga ngo twizeye Yesu, tuba tuzi ko Yesu ari we Mana. Kandi Yesu yabaye umuntu. Yaje mu isi, arapfa, arahamba, arazuka. Kwizera ibyo ni byo twishingikirijeho kugira ngo tuzabeho iteka. Haleluya. Nta kintu twishingikirijeho. Ni ukuvuga ngo twatoye ubuzima bwacu tuhamye Yesu. Twizere kuko ari we uzagera gute, uzatugeza. Haleluya. Sitwishingikirije ku miryango, sitwishingikirije gukiranuka kwacu, sitwishingikirije ku byo tuzakora, sitwishingikirije kuri pasiteri, sitwishingikirije ku idini, itorero, uwo twizera ni umwe Yesu. Mukomerane. Yes. Hallelujah. You are the same as us.
kwizera kwacu yarize Aburahamu yabwiwe ko Imana izamuha umwana agerera imyaka ijana atarabona iki ariko akomeza kwizera Aleluya. Impamvu yizeye ni ukubeshya. Bibiliya ivuga ngo yari azi ko iyo asezeranyije iyo abimubwiye itabasha kubeshya. Aleluya. Izi mbaraga yavuzaga mu ijambo ryayo zose hatabura ariko ndazi ko mutabyizeye. Abantu benshi bizere biri mu ijambo ryayo. Bizera cyane ibyo abahanuzi bababwiye umuntu akubwiye ngo uvuge imana akubwiye ahita afata ndani ye kuganira imana yavuze ariko bibiliya bavuga ngo imana yavuze gute dore uko imana yavuze ibyo bishyize muri abandi bintu biri aho dutinye uko ndi kumwe ntukihebe kuko n'imana sinzagusiga sinzaguha nzabana nawe haleluya iryo ijambo ry'imana ritavanye abantu benshi bishingikirije Nitan. Imana yabwiye Nowa iramubwira ngo imvura izaba
Alleluia. Iyo umuntu agendera mu kwizera afata ku ijambo Imana yavuze, agendera ku ijambo Imana yavuze, yishingira ku ijambo Imana yavuze, urabasha kubana. Alleluia. Si sipeme kuzima nicyara gucyaga gikiri mbere imisozi mbere ibaruka zo mu biraya isuzu mbere izimbangize urabona Hallelujah.
rya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imana twizeye yakomeye. Imana twizeye ishobo Yesu. Yego. Imana twizeye izura bapfuye. Yaduhaye Yesu. Izahorete no kutwana. Hallelujah. Amen. Imana yambaye ijuru. Izahorete no kutwana. Yesu. Nuko zera tuti musa. Ishonza wa nafi. Chabu ni mwani kumakea, wale kwa mbukijizi. Ishi indiko kwa kuwa uzaachi na gani. Kutitishi kwa kwa mbukile. Aleluya. Amen. Kutitishi kwa kwa mbukile. Yesu ya nafiki. Aleluya. Amen. Kutitishi indiko kwa kutete. Kutitiko kwa mbukwa na wima. Kata na kumei. Asho kwa mzose. Asho kwa mzose. Mzose. Imani wa mbukishu. Muzamu kwa
zakura abantu Nisi na ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aba baba bari hano.